Muzehe ni so, ntacyo mvugana n'injakarafu njyewe. We? Jewe malade kevuze ntinyera. Hari aho ugera ibintu bikagucanga se kakwikaragira ku mutwe. Maye, kibaye ikigoryi noneho walayi. Buriya iyo ufashe ibintu ugashaka gufata muzehe ukamubiringa ukagira ute, ubu kugira ngo no ntabwo yareba. Kasongo mbona wewe songa libala uboyeye. Umva, ihangane. Mukomere, mukomere, ariko nshaka kugira ngo inzika y'intama yanjye ngo narayibagiwe. Wowe muzehe wabigabanya. Kasongo yeye mombali nanga kasongo mbona wewe songa libala uboyeye. Umva. Mukomere. Ihangane. Mukomere, mukomere. Nari kukubwira ngo rwa murima njya kuwatisha. Ugera ute? Nabonye umushoramari. Umurima gwande? Rwa murima gwawe rwa gundi guri mu Nyakagezi. Muri Nyakagezi se umurima gwanjye ni ugwawe? Njya kuwatisha, nabonye umushoramari ashaka gukoreramo. Nuko gwarubeba gwambyaye uwo murima gwanjye ugiye kuwukorera. Niko njaka. Ariko nshaka kugira ngo inzika y'intama yanjye ngo narayibagiwe. Wowe muzehe wabigabanya. Oya. Amashya gawe. Koko Imana yo mu ijuru wagize ntabwo iba iri kukureba. Wagabanyije rwose, muzehe. Buriya iyo ufashe ibintu ugashaka gufata muzehe ukamubiringura aha data ukagira ute, ubu kugira ngo no ntabwo yareba saza kagufi ukumva ushaka kungaraguza agati ubwo ni muzima. Ihangane, ibyo byararangiye. Umva mwana, umva mubwire. Umuntu yajyamo n'agati. Muzehe, ukimara kuvuga ngo muzehe, muzehe ni so, muzehe ni so, ntabwo nkimara kumva intama yanjye nanjye nyifata ngayihekenya yari kugera ku mutima sha, koko ntihara. Nyine ihangane, icyo ndi kugusaba, icyo ndi kugusaba. Ntabwo nakubyaye kuko ku buryo ufata indama ukayikindura usigaye. Muzehe, wakihangana, wakihangana. Muzehe ni so, ntacyo mvugana n'injakarafu njyewe. We? Jewe malade kevuze ntinyera. Hari aho ugera ibintu bikagucanga se kakwikaragira ku mutwe. Umaze kunanira wacana we, nguhereza akazi wange kugakora uri kuzerera wowe. Ariko njyewe papa nsigaye nkora ibintu ndushimye, ibintu byose nabikora ngo ndi nabikoze. Ariko wowe uri guterana akavuyo nasiko umuntu ugana nawe no kwirirwa uterana amagambo na papa wawe. Nimba akubwiye ibintu ujye ubyubahiriza, ariko wabwo ubyubahiriza. Umurima ngumusaba wonyine ngo ndembwa. Ariko se mudugu, banza kwibazirize ziriya shampiyona z'imipira zizatangira ryari? Mukore tize nguno ndi kuvugana na giti, ziri hafi. Godiyo naraguze, amajezi naraguze. Komera, komera. Mukomere cyane. Njye ndakomeye, ndakomeye. Ikibazo ufite ni iki? Kuko njyewe kiriya gisaza ngo ni rubori kimereye nabi, mana we. Kwa jina la Yesu, Kimereye nabi. ndebe. Umva shaka ikwa. Yego. Ibi ndo Mana nabwo yanjye, genda ujye kuzana icyo gisaza ngo ni rubori. Kandi ujye kumubazanira. Koko njyewe Reka bamuzane, reka bamuzane. Rwose pe, bihangane. A few moments later. Hari ibindi mwaba muri gupfa. Mukomere, mukomere. Komera musaza. Komera mudugu. Muraho. Komera zebede. Komera mwa, komera rusinda. Nari muzanye rwose. Komera mwa, uranyarukira. Sawa sawa, icara hasi, icara hasi, turi kukwakwanya vuba vuba, icara hasi. Bete ibibazo se. Ntabwo mwishyuraga amafaranga y'indege, niyo mpamvu ugomba kwicara hasi. Mbe yemwe we. Mbwira ikibazo ufite sha. Nawame. Umusibe ejo ndariho none uri mu rugo uri Njye kuza ikibazo kwishyuza mfite. amafaranga. Yemwe. Ikibazo mfite ni iki gisaza ngisaba umurima kigonyime iki gisaza. Seko. Ariko Kigonyime. Umva ufite ibintu mudugu. muri gupfa buriya. Nyakubahwa rero. Kivuge cyicaye, kivuge cyicaye. Oya, na biteka amaze kugera mu zabukuru nahaguruka vuba. Mwakagira Imana mwe. Muri gupfi. Iyi ndindagizi ejo bundi biraje ibi mbatindama we, yewe we, ibi mbatindama ibirayi cyane umubarize. Ejo bundi ndariho nanyuze hariya hakurya. Hatumvikane musaza maporo. Yego ra. Kubera n'abandi Ariko babiri kiriya kigabo kiri cyane. kureba nk'igifite amafuti. Urukumva ikibazo mufite? Iburanisha neza. Ufite abavoka bakurengera, bakuburanira wowe? Mwene tambuka, mwene tambuka koko. Ufite abavoka bakuburanira? Njye ndabafite. Wewe njyamara. Wowe se ufite ingingo byibura eshatu zakurengera? Zinonotoye kwa kundi wumva ngo zirabiringuye. Gatuma muri icyo kibazo hari abavoka bari kukuburanira buno Reka tuvugana. nze mbazane. Oya, nazana abavoka. Ni abacu, bazane twanzure ibibazo byanyu. Tubabone hano. Nyine simbunga kuko Twanzure ibibazo. ukangaraguza agati nyene. Dore ni ngisi abahungu babo nde abagabo ni abagabo. Ndebere none, ndebere, ndebere. Babizanye. Biraguhama katurebe. Wowe ufite byibura ingingo enye, tuzirebeho, zana eshatu. Mudugudu, mva ngubwire, niyo zaba ingingo 20, mwene Simbunga Rubori na Porewe, enye zitomoye neza neza, ziri kugaragara. Zishyire hano. Ngiye kuzikwereka zitomoye. Zari zo ngingo eshatu ziri kukurengera. Sinababwira uriya Zari mugabo. ingingo eshatu ziri kukurengera. We bakubwire ngo abavoka Uri mu mafuti. Inzoga z'abagabo twazira hano gusa. Ingingo senye. Kibaye ikigoryi noneho walahi. Narinze ngo uri umusaza ufite ubwenge, Yebe. uzanye n'ibintu ngo ni ingingo. Iyo si iya mbere iri kundengera. Ndebere cyangwa isaza. Muntu w'umuzehe koko. Ubwire mukuri. Mudugu, wayibonye mwana? Ndebere, ndebere. Nayo ahiri ibiteze amatwi, ku buryo nibayivugaho iri buze igahita yirenganura koko. Mana nyagasani. Rwose. Noneho reka nkwerekere mudugudu. Uyu mutumye bavoka Ariko azana ibingingo. nkubwire, mva ngubwire mudugudu. Uyu mutumye ingingo zimurengera azana Nyamuneka, ibingingo. mva nkubwire. Ntagira abizana. Mudugudu w'Akagera, imana hasigaye Ibice neza, ibice neza, ibice neza, koko. ibice neza. Gene tambuka koko. Rwose. Ingingo zikurengera ndazi. Yayindi iri kuri turi imikingo, ingangu zikarigwa. Ndebe. Dore mudugudu, iya kane yayindi nyamuredukana ibitare sha. Mwese mufite amavuta. Wayibonye we. Ingingo zibarengera muzana. Wazima amafuti ingingo zibarengera. Ndebere, ndebe abavoka ngo ingingo ibishingiye. Ingingo zibarengera mubonye kuza. Nakubwira ngo None ariko bikora. Ibi turabiretse, ibi turabiretse, bino turabiretse. Niba Mbereza hano. Mudugu. Ndi gukumva. Ngewe bikiranure neza, abavoka bandimwe ni abantu. Icara hasi musaza na paro, icara hasi. Nagutumye ingingo zikurengera, uzana ibi bintu. None ari kuzana imeze ute? Gutuma abavoka uzana ibi bintu, ndebere. Umva rero, buno tuvugana urubanza ukuntu ndi kurugiye kurukemura, mutahe. Ingingo zikurengera uzazizane, abavoka bakurengera uzabazane, naho ibyo ndona abivamo ibisi ni ibi. Mudugu. Mudugu. Birumvikana. Mudugudu, umva ngubwire, nubwo ncuye nyane tambuka ndica umuntu. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Ntibazamvunge. Byasha.